Hello, friend and family. J'espère que vous allez bien. Moi, ça va. C'est bonjour ou bon après-midi. Ça dépend d'où vous êtes. My name is Krista. On comme dit, Kuibona, Dikuri Kameraza AM Sport TV. Kabarero ari chaîne ya danje kunda kubabwira ko ari chaîne usanga ibiganiro bitandukanye aho muzajya mubona ubuzima bw'abakinnyi ndetse n'ibindi bitandukanye yaba ari ama match ya yikije ya mbere murabizi ko ariho muzisanga ibitego byiza mubisanga hano n'ubundi uyu munsi tukaba twagiye gusura umwe mu bakinnyi bakina muri championnat y'u Rwanda akaba ari umukinnyi w'umuzamu ukinira ikipe ya Gorilla tukaba tugiye kuganira byinshi ku buzima bwe murabizi ko ari umukinnyi wahamagawe no mu ikipe y'igihugu Amavubi akaba yaravuye muri Musanze yitwaye neza abona itike cyangwa se guhamagarwa mu ikipe y'igihugu nyumaza kwerekeza mu ikipe ya Gorilla akaba ari n'umuzamu umuntu yavuga ko ari uwa mbere ufatira ikipe ya Gorilla tukaba agere kumureba atuye kugira ngo tuganire byinshi kuri carrière yiwe hari abantu bagiye bamubona muri Musanze batazi ngo guard bagiye bamubona batazi ngo byagenze gute yisanze mu mupira gute kugeza ahageze ubu ngubu bimeze bite ni byinshi rero za gusanga kuri AM Sport kugira ngo mumenye byinshi kuri uwo mukinnyi Rika nongere kandi ndaguha ikaze kuri EM Sports nkuko nari maze kuyobarira ko twagiye kuramutsa umwe mu bakinnyi bakina hano mu Rwanda ndetse akaba n'umukinnyi twavuga ko ari w'ikipe y'igihugu Amavubi kuko yahamagaye mu mikino yabanje akaba n'umukinnyi kandi w'ikipe ya Gorilla umuzamu w'ikipe ya Gorilla tukaba twamusi rero yikubatamuzi araza kutwibwira amazina ye ariko benshi baramuzi ko ari Gadi Gadi tuguhaye ikaze kuri EM Sports Merci. Mbese neza. Mbese neza cyane. Wowe? Nanjye ni sawa. Umuntu ashobora ugenda kuzi nka guard. Ariko hari abantu bashobora gukora ko YouTube cyangwa se televiziyo ikurikirana n'abantu benshi. Hari abantu rero bashobora kuba kubonye ubwa mbere cyangwa se n'abasanzwe bakunda ariko tuzi guard gusa. Amazina ya guard na ya. Amazina ni muhawe nayo guard. Mwanegadi ni mazina yanjye. Gadi akaba avuka mu muryango w'abana bangahe? W'abana batanu. Uwa kangahe? Njyewe ndi uwa kabiri. Okay. Ni Gadi rero Mawinimana Gadi tugiye kuganira byinshi ku rugendo rwe muri football cyangwa se mu kazi akora ni byinshi tuba twifuza kumenya cyangwa se nk'abakunzi ba ruhago muri rusange mwa mwifuza kumenya ku mukinnyi wanyu n'ibindi bitandukanye byo mu buzima bwa hanze turaza kuganira ariko akenshi turaza kwibanda ku buzima bwa Gadi hano muri championnat y'u Rwanda cyiciro cya mbere amazemo igihe akina akaba benshi baramumenya ari mu ikipe ya Musanze ariko turaza kuganira byinshi Gadi utubereye open cyangwa se utwugurukire utubwire urugendo rwawe rwo muri football gukina football ikibazo cya mbere umuntu yakibaza ati kuri guard zari inzozi zawe kwisanga muri football yasi gukina umupira natangiye kera ndi umwana mutoya nyina ariko nkaba nari ndi umukinnyi w'imbere naho umukinnyi w'imbere nabona umwanya wo gukina mu bana batoya umunsi umwe tujya gukina habura umuzamu ujyamo rero kera iyo bapangaga lisite y'abantu bari bukine ntibagushyiremo mu b'imbere ntago bararebaga bati reka tumukire mu izamu kuko niba ushaka gukina ngwino tugere mu izamu njyamo gutyo bakurikizaga iki kubera ko uri muremure cyangwa se babonaga ari byo bintu ushoboye nari muremure kera nyiri umupeti muto cyane nari muremure cyane ubwo nabaye mugufi wabaye mugufi ubwo wareshya gute nari muremure cyane nari nanutse nshobora kuba ari uko nari nanutse cyane Gadi mu rugo ni he mu rugo ni Muhanga ariko ababyeyi baba i Nyanza twabanje kuri Muhanga turimuka tujya mu majyepfo ariko hose ni mu rugo hari ukuntu umwana iyo akiri muto aba atekereza avuga ati ngewe ninkura nzaba umuganga nzaba umukinnyi se nzaba umunyamakuru nyine ugasanga atekereza ibintu byinshi we ku myaka itanu Gadi ku myaka itanu kuzamura kugeza ku icumi wumvaga uzakina umupira ngewe natangiye kubitekereza neza natangiye kubitekereza maze kugira imyaka irindwi ubwo natangiye gutekereza ko naba umukinnyi ukomeye cyane
umukinnyi w'ikipe y'igihugu hanze nicyo gihe natangiye kubitekereza kuri natekerezaga bintu bya hafi biri aho ngaho tugiye kutuganiriza urugendo rwawe kuva ukimara gufata umwanzuro ukavuga uti njye ngiye gukina umupira birofisha kubera ko iyo cyane cyane ku bahungu iyo bakiri bato n'ubundi baba bakina umupira ariko igihe wafashe umwanzuro ukavuga ati ngiye bintu ngiye kubijyamo nk'akazi hari ryari mbega byagenze gute ninde wagufashe n'ukuboko kugira ngo ubijyemo mbo igihe nabishyizemo imbaraga n'umuhate igihe nari mfite imyaka cumi n'ine n'itanu nibwo nari ntangiye kuko ndabyibuka ndimo mfite imyaka cumi n'ine n'itanu nari ndi muri junior ya siporo ndi umupeti muto cyane ariko nzi gufata mu bana twanganaga nyine ku rwego rw'abana twanganaga nari nzi gufata azi icyo gihe muri Rayon Sports aza Mbarushimana Audu twa dufite umutoza watozaga mu bana bato bitaga Minko na ubwo rero nza kujya muri junior ya Rayon Sports nkajya mbafasha imyitozo igihe bashunga adahari cyangwa se bakame bakampamagara nkaza gukorera mu ikipe nkuru nkafasha abahari nyine ko hari igihe cyageze bakame ajya mu mvune agiye mu mvune asigara bashunga na n'ubitaga bikora imana Gerard so rero bahita banzamura bambwira ati genda ujye ukora muri senior ariko nta lisansi nkajya mfasha abandi ariko nkajya gukina matchi zo mu majuniyoro ariko tukiri aho ngaho murabizi nyine umunyamakuru we bagiye agacukumbura inkuru akagenda abakuru haravuga ko wisanze mu ikipe ya Rayon Sports uri nk'aba bapeti nyine urabona aba bapeti baba bafasha abakinnyi ba Ramase bwisangamo bafasha utuntu turimo aho ngaho utarakina nyine niko byari bimeze nari umunyeshuri nigaga muri esi Nyanza mu wa mbere niho nigaga ubwo rero nabaga muri Rayon Sports nakinagamo junior nkajya muri uko Rayon Sports yari ifite rukari nkajya kurya ntabwo nataga ngo njye mu rugo kurya njyaga mu kigo muri rokari ya siporo icyo gihe Rayon Sports yabaga he yabaga i Nyanza aho bita ku Kanyenyeri wibuka umwaka wari wo umwaka ndawibuka ni muri bibiri ni 2010 na kangahe na 2018 na karindwi gutyo 2018 na karindwi 2017 na gatandatu icyo gihe kuko 2016 2016 ya ndumva ari icyo gihe tu ubu urafatishije mu ikipe ya Rayon Sports muri junior hanyuma uza kwisanga mu bakuze byaje kurangira gute gade turi kuvugana ubu ngubu waje kuzamuka akava muri abo bapeti akava i Nyanza akagera i Kigali agahamagara turaza kugaruka no ku byo mu ikipe y'igihugu Amavubi ariko turacyari hahandi kuva i Nyanza noneho ukisanga zamusanze hagati yo kuva muri junior ya Rayon Sports ukazamuka gukora n'abakuru hari andi makipe wigeze ukinira narayakiniye kuko icyo gihe tugiye nari ndi muri junior ya Rayon Sports ariko nkajya njya no muri ekipe nkuru Rayon Sports senior gukoramo imyitozo ariko ni hahandi nyine nanafashaga n'abakinnyi ntabwo umukinnyi yabaga yantuma ndi umupeti ngo ntange icyakambwira ati mfurira jezi ngo mbyange ntabwo nabaga nabyanga kuko nashimishwaga no kuba ndi kumwe n'abakinnyi kandi nabo barankundaga bamuherekeje baba sefu baba manziteri bamangwende bandi nari umupeti mutoya ariko bankunda kuko naruhaga cyane waje kuva aho ngaho rero gute rero mbo ukuntu naje kuva aho ngaho ndabyibuka naje kujya mu ikipe y'Amagaju uvuye aho ngaho njya mu ikipe y'Amagaju icyo gihe amasomo yari ahagaze Rayon Sports bisa nk'aho bihindutse ivuye i Nyanza
ubwo rero nza kubonwa n'umutoza bitaga Batista. Kayiranga. Batista, oya, Batista uyu gutoza umutoza wa kabiri wa mukuru. Ababwiye umutoza bita Jabiri uyu nguri gutoza polisi abazamu. Ati hari umwana w'umuzamu nabonye ufite tara, sinzi niba namukuzanira ukareba. Jabiri aramubwira ati nta kibazo uzaza n'umwana turebe, genda gutyo, genda muri teste. Umutoza bita Jabiri abazamu arankunda, aramfasha cyane, ahita nansinyisha nta n'ahantu nakinnye, nta kipe cyiciro cya kabiri nigeze ncamo. Ahita atangira no kunyica matche za shampiyona, atangira no kunyica matche za shampiyona. Ntangirira buriya kariyeri yanjye nayitangiriye no kuri puresha cyane cyane, ufite imyaka cumi n'ingahe n'itandatu ujya mu cyiciro cya mbere n'ahantu wakinnye ugahita ko ujya ugahita uba umuzamu wa mbere. Urumva nyine ni puresha, ntishobora kubura n'amakosa menshi. Niyo mpamvu buriya wenda abantu banzi ndi mu Magaju kuko ni ekipe nakinnyemo kandi yanamfashije cyane, irimo n'abatoza bagiye bangira icyizere ba Imana Pablo utoza Bugesera. Nakoze amakosa menshi cyane, nakoze amakosa menshi cyane kubera ko nta deuxième division naciyemo ngo nkurimo ayo makosa ngira uteye numva pressure iri hejuru. Ariko nibwo wari uri kwiga? Nibwo nari ndi kwiga. Gade, tukiri muri mu ikipe ya Rayon Sport, aho umuntu yavuga ko wazamukiye wabanaga n'abakinnyi nk'uko wabivuze bari inshuti zawe, ariko umuntu yakwibaza kugira ngo ufatishe muri Rayon. Urumva iki, Rayon Sport ni ikipe nkuru kuva kera, umuntu yumvaga ari nkuru, kugira ngo uyifatishemo byagusabye imbaraga zingana gute kugira ngo ushobora kwisanga aho hantu ariko bikanga kufatisha? Byagusabye imbaraga zingana gute kugira ngo ufatishe ahantu unahagume, ndetse biguhe n'ubushobozi bwo kuba wavuga uti ngiye nzakomeza umupira? Unatubwire mu bakinnyi wabanaga nabo umunsi ku wundi, umuntu waba waragufashije icyo gihe mukina? Ntabwo navuga ngo wenda umukinnyi wamfashije wageze utari ko gusa, kugira ngo mfatishe muri Rayon Sport, kugira mfatishe muri Rayon Sport abakinnyi bankunde n'abayobozi bankunde, nagiraga discipline no muri junior cyane, njyaga discipline no muri junior cyane, abatoza bakankunda kubera ko aho Rayon Sport yabaga naho no mu rugo hari kure. Igihe cyose nkagera mu myitozo mvuye ku ishuri nakererewe, kuca aho umutoza witaga Donade waje muri siporo icyo gihe aza no kugenda, niwe wabwiye koca Abudora, amubwira ati uyu mwana mumuzane muri siporo abane n'abandi. Icyo gihe hari ba Mangwende, hari ba Muhire Kevin uyu kapiteni wa siporo, hari ba Manzitseri, hari ba Hami Cedric, ba Piero, ba Usengimana Faustin, niho bavuze ati babwiye koca icyo gihe cyo genda byuka ku muntu wabitangiye ni Bakame. Bakame buriya yaramfashije cyane, umutoza w'abazamu wa Bugesera. Ubu ni umutoza w'abazamu. Bakame yaje mu myitozo arambwira ngo ariko kuba iki buri gihe ukunda gukererwa? Ndamubwira ati mba nagiye ku ishuri, mva ku ishuri mpita njya mu rugo kuzana ibikoresho. Amubwira ati ibikoresho byawe byose uze kubizana ku kigo, guhera uyu munsi njyewe ndategeka uze muri rukare y'abakinnyi. Ubwo se Bakame yategekaga nkandi gufata umwanzuro gutyo, akavuga ati uze kuzana ibikoresho? Niwe mukinnyi wabonaga ko ari umusiniya kandi banakundaga cyane, kandi yari n'umukinnyi barubahanaga cyane, barubahanaga cyane, niwe wabonaga ko usa nk'ari mukuru bakumva cyane. Arababwira rero ati uyu mwana azajya aba hano, ubuze ushaka kumutuma azajya amutuma nta kibazo, cyangwa se ufite nk'akantu ashaka amufurira nta kibazo, ariko azajya aba hano, yiga ari hano, azajya ajya hano kugira ngo akurikirane imyitozo neza. Urugendo rwawe muri Rayon Sport, nakubaza nk'akabazo kamwe, ni ibihe bihe byiza wagize icyo gihe? Kubera ko
inyo wawe ukiri umwana ariko wumvaga ubishyuhiye kuba uri muri Rayon Sports wumvaga nyine ari ibintu bya danger ni ibihe byiza wawe waragiriye aho ngaho utazigera wibagirwa ku buryo n'umuntu yakubaza ati kiriya gihe iriya myaka niki kintu cyasigaye mu mutwe mbere yuko hava bo ikintu cyasigaye mbere yuko mpava eh donc ibihe byiza wagiriye muri Rayon Sports bo ibihe byiza nago navuga ko ibihe byiza nagira muri Rayon Sports nuko bra Rayon Sports n'ekipe bura banandihira ishuri icyo kintu cya mbere ndanakishimira bandihiraga ishuri abakinnyi banguraga uniforme banguraga amaburi kimwe cyose ko mu rugo ntago babaga bakibikora nyine iyo bantumaga ababyeyi nahitaga nyihereza bakame bagateranya abakinnyi bose uma 10,000 30 40 usangaga nko gihe cy'amasomo naga mfite nk'ibihumbi nka 500 ndumva kuki Rayon Sports utayikiniye biri official Rayon Sports ni igihe kitayicyagira igihe kitayicyagira ariko urumva ni mu rugo n'ahantu wakuriye kandi urumva ko bagufashije seto ko banakushyiriye ishuri abakinnyi mwabanaga neza umuntu yakibaza impamvu bakurekuye ukagenda ukajya mu Magaju bo nari ndi umwana muto kandi urabizi Rayon Sports ikiva I Nyanza yase kuza I Kigali urumva harimo n'abana benshi bakinaga muri za academy bashoboye basi kubacika intege bahita bumva yuko Rayon Sports idahari birangiye nta uzagira bamwe bajya mu biyobyabwenge abandi bakora ibikinyine y'umupira urabananira sugwa ngo abanane ku mushozi bwo mu kibuga ahubwo wenda mentalite kuko ikipe yari imaze kuhava abantu bose bashiturwaga na Rayon Sports bavarika dukore cyane turajya muri ikimara kugenda abantu bose bahise bacika intege nyine njye rero niyo mpamvu nakomeje gupushinga mbona ngira n'amahirwe utoza baramfasha icyo gihe bamaze kugaruka I Kigali bavuye I Nyanza wowe wasigaye I Nyanza n'ubundi nasigaye I Nyanza niho hari mu rugo n'ubundi hanyuma uwo muntu uwo mutoza wakujyanye nasubiye muri junior niho nakomeje gukorera junior yasigaye I Nyanza junior yasigaye I Nyanza n'ubiri cyahari junior yasigaye I Nyanza icyahari niyo rero nahise mvamo icyo gihe namaze kujya imyaka 15 itanu gutyo nibwo nahise ko njya umutoza bita Jabira ahita ko anjyana mu Magaju umutoza w'abazamu wa polisi ngera mu Magaju ubwo natangiye gukina mu cyiciro cya mfite 16 ku myaka 16 kwisanga uri mu cyiciro cya mbere urabizi ko amakipe yo mu cyiciro cya mbere bari kuri pressure hari ibiziba zirwana no kutamanuka hari ziba zirwana no gutwara ibikombe wisanze mu cyiciro cya mbere nta handi hantu wakinnye nta zindi kipe wakinnyemo mu ubwenge bwawe ku myaka 16 umuntu abamaze kuba mukuru urumva babura nk'umwaka umwe mufata indangamuntu umaze kuba mukuru ni igiki watekerezaga mutwe wawe cyakuzaga mu mutwe wumvaga bigiye kugenda gute kuri iyo myaka yawe wisanze mu cyiciro cya mbere so donc wenda nabivugaho njya mu cyiciro cya mbere aho mu Magaju nagiye nk'umupeti nzi ko wenda ndi deuxième mu gardien cyangwa troisième mu gardien ngiye kwiga ariko narahageze ndakora cyane mutoza abona ndi hejuru y'abahari cyuje twa abo bari bahari bari basanzwe bakina icyiciro cya mbere hari mu munyamahanga bitaga Irunga Fred umukongomani wari uzi zamu byinshi cyane ariko discipline ari nkeya nyine sinzi ibintu yapfuye n'abayobozi ubu byaje umusaruro we yaragiye agiye kocha baramubwira ati rero tugomba gushaka undi muzamu kuri aho Kongo mara agiye rero nibwo kocha yababwiye ati ariko njye mfite umuzamu mfite tara Nduwimana Pablo ati njye mfite tara ntago undi muzamu uriya mwana arahagije uzafatanya n'abahari so rero tukomeza gukora imyitozo nanjye nariya nkabona abahari ndabarusha nkabona nubwo wenda nibwo wenda ikintu bandusha barakinye premier division deuxième division bafite experience nge nubwo ntano nakinye ko nkabona no mu myitozo
ndabarusha ariko nyine urumva bandushagize wa experience bankiramo gutyo ku myaka yanjye niho navuga muri mu magaju sezi ya mbere yabaye nziza mu magaju igihe twarangije turi ku mwanya wa 10 mu magaju sezi ya kabiri turangiza turi ku mwanya ndumva 12 na gatatu gutyo sezo yindi nibwo ekipe sezo ya kabiri ahubwo nibwo twarangije ku mwanya wa 8 sezo yindi nibwo ekipe abayobozi bagabanyije budget abakinnyi bamwe bose baragenda bahindura n'umutoza uyu Pablo aragenda abakinnyi nyine baragenda benshi bagiye bakoresha abana b'inyamagabe bazana abana muri deuxième division niyo mwaka numva muri carrière yanjye mbere mubi cyane mu magaju umwaka wa gatatu mbereye mubi cyane bitewe na n'abakinnyi bari bahari bari barangije sezo bagiye bacabarara nk'abakinnyi badutsindiraga uyu Useni Chabarara bari bamaze kugenda bo bita ba Manishimwe Jean de Dieu Jado bamaze kugenda bo bita ba barahari benshi cyane bande ba Trupest defensive bita Gacyayi baza kugenda bagiye rero nibwo ekipe yabaye nk'iteseka abanyamahanga bose baragenda tukinisha abana bato cyane b'abanyarwanda deuxième division yese ijya mu cyiciro cya kabiri nibwo amagaje ase ajya mu cyiciro cya kabiri kuko twatsinzwe match nyinshi cyane batsinzwe match ari uri mwiza batsinzwe ndumva dushobora kuba muri match 30 dushobora kuba twaratsinzwe match nka 25 izo 25 ni wozi kina twakinaga narakinaga hakava mundi hakajya mundi ukamusimbuza akajya mundi bakabona umuzamu si cyo kibazo bakamukuramo bagareka duhindwe bagashyiramo hajyamo tugatsindwe 5 zikurikiranye bati cyazo ni gadi akajyamo pasi tugatsindwe 5 zikurikiranye ati cyazo ni pasi akajyamo sare mpaka champion irangiye ntago rwa rugendo rutoroshye buriya buri mu bintu buriya byanteye imbaraga bituma numva yuko ntacyo wagera utakuse subiye inyuma gato wa petit gadi w'Inyanza ukuriye muri junior ya Rayon Sport aragiye azamutageze mu magaju ku myaka 16 ndakeka ubutaratekereza ibintu byinshi by'amafaranga ubutarabishyiramo nyine imbaraga uvuga uti reka ngende nkine wenda nzazamuka njye mu makipe akomeye amafaranga wahembwe bwa mbere yanganaga gute gati niba atari ibanga cyangwa wagendeye ubuntu magaju ndabyibuka na mbanza na si imyaka 2 magaju ndumva barampaye angahera basi nk'100 imyaka 2 100 bamaye 100 bakajya mpemba niba ari 40 ya 50 ako icyo gihe ngewe ntago nashyiraga amafaranga imbere kuko niyo bamaga mba niyo bampembaga ko nge nayo nyiri umupeti ntago nagiraga prishango y'amafaranga ndiki wapi nakundaga style nahitaga njya mu mujyi nagarukaga amafaranga yarangiye wagiye kugura imyenda najya nahagura imyenda nkajya muri saro nayo nyifite umusatsi utaratangira gucika gasuka ibisuko nkagira ute ariko nongeye ahubwo amasezerano nibwo bampaye amafaranga bampaye ndumva ari 500 isezerano ya mbere yarangiye wari wasinye imyaka 2 nyuma urongeza iyindi nsinye umwaka umwe ari wo wabaye mubi mubi cyane urugendo rwa gadi rero murumva ko ari urugendo rurerure gadi umuntu ntabwo areka kuvuga ko kugira ngo amagarwe mu ikipe y'igihugu Amavubi ni uko wagize imikino myiza mu ikipe ya Musanze kubera ko ndibuka ko bajya kuguhamagara ari match nyinshi wakinnye za Musanze abantu bose babaga turi amuzamu kabisa ni muzima cyane wisanze mu ikipe ya Musanze gute nicyo gihe ikipe yaramanutse amanutse amagaju barampamagara nze nongere amasezerano nzamura ikipe ariko bitewe na situation nari maze twari tumaze tubaho icyo gihe ntitwahembwaga neza ntabwo twajyaga yari ikipe iri muri Starago nyine paya Paul yabanje bacabarara bagihari rero
ndababwira ati oya reka reka mbanze nje kwiga nsoza ishuri niko nababeshya ariko ntago byayo yariyo gahunda abwiye ati byumpe yanjye kwanza mbireke mbanze nsoze nje gusoza kwiga so rero nibwo naje ngaruka mu rugo ngarutse Nyanza muri junior nibwo naje guhita mfata shock ngira imvune hafi y'amezi nk'atandatu yize mvune y'amezi atandatu champion irinda itangira na nta kazi donc yes yaratangiye nta kazi ubwo ngubwo habura nk'imisi nk'itatu ngo isoko rifunge ekipe ya Musanze ibirampamagaye ambwira ati twifuza yuko twagusinyisha ndavuga nta kibazo uri muzima ndi muzima ntaza ariko nari ntarakira neza ntabwo wavuga ngo urarwaye kandi bari kuguhamagara basi wenda wabivuga umaze gusinya byarangiye ngo wavuga ati ndarwaye ngezeyo nsinzi ni banza n'umugisha nagize bita ntangira no gukina hari Ndori Jean Claude hari njyewe hano bita Shema muri Musanze iki gihe nahasiye imyaka ibiri Sanze nakinye match zigeze muri eshatu zirindwi nakinye match zirindwi nziza kabisa faza ari mukuri itimpamagara ishaka kunsinyisha ishatse kunsinyisha na East Kigali biranchatse noho ndareba bya bindi nyine bimwe by'abakinye byo kutagira nyine umuntu ushaka kugira inama kubwira ati wenda tuza guma hamwe bigende bitya ugomba mbwiye Musanze ati ndashaka kwigendera nge bati ugiye kuri buri Musanze barankunda cyane buri abantu benshi bazi ko nduye Musanze ariko Musanze ni ekipe yamfashije muri kariyeri yanjye cyane ubwo barambwira ati ugiye hehe ugize amahirwe ko buri gukina uri kugenda ariko ati ngewe ndagiye mu mpibyangombwa byanjye ngiye kwigira kwiga bati kwiga ntacyo ujya kwiga uzagize ukine nta kibazo ati oya ati ngewe ndashaka kugenda nje kwishakira indi kipe nta nubwo nziga mu Rwanda muko nuza irangije Musanze irampima nayo icunga isoko riri bufunge nka saa sita z'ijoro bampereza rero zeta saa tanu bati ngaho ugende saa tanu z'amanywa ngayigendere ndajyayo bamamagaye Huye bati twarangije gufata undi twabonye ibyangombwa byarabuze bamumagaye East Kigali bati umwanya twangije gufata abandi biragenda bite icyo gihe wari wafashe Elise leta se bari bayimpaye ndavuga ati aha ese wowe wayifata iki kandi wabonaga amasaha yagiye barayimpaye barampamagaye kuko nanakomeje mbavuza hinduru mbagira ute mbabuza amahoro perezida arambwiye ati Elise leta niguhaye kuri WhatsApp ngaho ugenda kandi ntiwamubwira ngo yangu urabona ubwo bandagiye amageze ikipe zanshakaga batishwi ayo tumaze ukwezi tugushaka ibyangombwa ukwezi kose twabonye undi ubwo rero mpita kongera ute mpita nigira mu rugo mpita ndumva icyo gihe nari ndi mu wa gatanu secondaire nanjye gukora ikizamini cya leta ndavuga ati n'ubundi reka nigire gukora ikizamini cya leta n'ubundi nzaba ngaruka n'ubundi ntabwo ndi umusaza ku buryo nzaburaho nkina numvaga nifitiye icyizere nyine noneho tusoje ntangije mu bizamini bya leta nibwo Gicumbi yahise impamagara ndeze mu divizio ati ngwino ati twifuza ko watuzamura nta kibazo Gicumbi twumvikana bama Emilio bama n'umushahara niba ruwanga amafaranga yaramaze kwiyongera urumva ibihumbi ijana ukaba ugeze kuri miliyoni ariko Gicumbi yampaye miliyoni muri iyo miliyoni mu myaka ingahe n'umwaka umwe muri iyo miliyoni urumva nshobora kuba narabonyemo nk'ijana gute nshobora kuba narabonyemo nk'ijana kuko ayandi ntayo nabonye sinzi nange ibyo byagenze gute ntabwo bayaguhaye yose aya ntabwo bayampaye kubera bampaye icyo gihe itike bampa n'udufaranga tuke two kugura amaga godiyo yes ati jya mu kazi ko nange icyo gihe nari nsoje kwiga ndavuga ati nshaka ahantu humva nkora imyitozo nkora cyane nyine n'utumace byuza shampiyona mu Rwanda izajya gufungura byibura ntangire gushaka nange akazi wenda ko mpite ndeba ko nasubira Premier Division gira amahirwe rero Gicumbi mba ndayizamuye
igihe nahawe n'igihembo cya Mille Gardien mu deuxième division se zose deuxième division natsinzwe ibitego bitatu pandeizamuye nyizamuye AS Kigali nanone iranshaka ariko AS Kigali kaba ari fite abakinnyi bakomeye babazamu hari abo bitaga bandanda bitaga bandori bari bari muri AS Kigali ndafati ahangangiye kumuzamu wa gatatu kandi ndaho nyina mfitaho nyina ndavuga ati oya gicumba ati ngwino tukongere miliyoni utwungisinye umwaka umwe ya miliyoni ya mbere ko ntago uzuko byarangiye yebyo bya mbere ntago mbizi ya kabiri yo iyi miliyoni indi ya kabiri yo ndi mwaka yo bampayemo 500 bampayemo 500 ubwo rero turakina gicumbi kicu cya mbere turakina ndabyibuka dukina twakinye match ya Musanze nge nasinye Musanze sinye Musanze nko kuri jurune ya 17 championnat itararangira iko gicumbi nayo banze kugura bakinye banga guhemba tukadukubitwa match zose tukadukubitwa match zose no ndabyuka twakinye na Musanze hari umuzungu hari umutoza bitaga Ahuna umutoza w'umunyakenya ubari mu France twakinye match ndabakanira arangije abwira abayobozi ba Musanze abwira abayobozi ba Musanze ati uramuzamu uri mu gakipe nka kariya gute mufite ubushobozi kandi muri abaturanyi mwamuzanye amubwira ati president amubwira ati rekereke turamuzamu yahoze iwacu aturana n'umusazi aturiya muzamu umwana mwiza umuzamu mwiza aricyari muto atariko ati yaratubwiye ngaragiye ngagiye kwiga agiye kugira ute tumuye ibyangombwa ati dore none ahanari ati arababwiye ati mumunzanire nta wundi muzamunye ne Musanze ijya gushaka abazamu b'abanyamahanga ijya gushaka ibikigira utigira ute uwo bita Imurora Drogba uyu kocha wa Musanze wa kabiri ndetse ni na team manager mboneho na namushimire Imana izamuha umugisha niwe wakomeje gupushinga avati uyu muzamu reka tumuzane bamakazi ndaza muri ekipe ya Musanze ba hari abazamu benshi kandi bakomeye beza ba Steven Ntaribi abazamu beza kandi bakomeye kigiye Steven aravuye muri APR uyu Jobe Mudo umuzamu mwiza uyu muzamu wa Gambia kuko icyo gihe naje Steven yamaze kugeza kumwana wa gatandatu Musanze urumva ari mu bihe byiza njye mvuye muri kumanura ikipe urumva rero bari abazamu bafite confidence abazamu beza ya competition so ndagenda ndakora cyane Imana indinde mvune nayimaze no gukira neza nayimaze no gukira neza ngiyemo rero bitamfatira gucyo championnat irarangira twisanga turi ku mwanya wa gatatu Musanze ni kipe umuntu yavuga ko dufatiye kuri saison ishize Gadi yagiye arahari yari kipe iri hejuru cyane ari nawe umuntu yavuga ko yaguha amahirwe guhamagara mu ikipe y'igihugu sibyo yes nibyo ku match menshi kubera ko akenshi mu Musanze yazaga i Kigali gakina imikino iri hejuru cyane wagerageje no hari match wakinnye neza zatumye abantu aho umuntu yicaye bavuga turi amuzamu agomba guhamagarwa uko byagenda kose sasa rero ikibazo cyanjye kirakira kiti wisanga kuri liste bahamagaye Amavubi mawe n'Imana gade ukibona kuri ya rupapuro cyangwa kuri ya liste ubona bahamagaye ahantu wari uri byagenze gute warasimbutse cyangwa wari ubizi ko uzahamagarwa oya nago nayo mbizi nago nayo mbizi gusa ikintu cyo nabonye abayeho amakuru icyo gihe nari maze twatumaze match katumaze match zirindwi ntinjizwe igitego technicity zirindwi kandi njyewe hari haje umutoza mushyashya w'Amavubi tugiye ndabyibuka match yacu yari yajwe kurebaho nandi ishobora kuba ari Ive Rwasamanda kuko niwe wari wigere hariya Musanze niwe waje kureba match yacu dukina na Rayon Sports match yabaye nziza cyane kabisa yabaye match nziza cyane ntago varize wapakinzemo imyenda myinshi n'inkweto oya ntago nigeze mpakingamo ibintu byinshi cyane
ahubwo ikintu wenda natwaye ni uburoso kandi muri hoteli bavuhari nitwaje uburoso na korogate kandi muri hoteli n'amavuta biha bihari nabwo ngako nashaka kumenya nyine akantu ikintu waba warajyanye bitari ngo ubwo umazemo iminsi uri kumwe n'abagenzi bawe nk'uko musanzwe mumenyeranye n'ubundi n'abakinnyi wari usanzwe umenyereye utangira kwitozanya nabo hanyuma uza gusezererwa ni iki kintu cyakugishije ko ngiye gukora ubu nabonye mu mavubu ya mbere naragiye ndi kuri liste ndi kuri liste madutsinda South Africa korapu ya kabiri nayo ndo tujya Madagascar nuri indege dukina match eshatu iraturunwa ahubwo wenda korapu ya kane ni ya gatanu ize ebyiri zikurikira nizo ntagiyeho gade tukiri mu ikipe y'igihugu hari abo wasanzemo n'undi mwari mumenyeranye bamanzitseri bamuhireke bamangwende ba jihadi bande bose mwari mumenyeranye ukigeramo ni ba bantu mwabanye n'ubundi kuva kera ukiri mutoya ni nk'ibihe bintu bagusereje nka bitatu cyangwa se bibiri cyangwa se n'iki kintu bagusereje ukigeramo mbere na mbere ikintu cya mbere haje mangwende haza Bizimana jihadi haza manzitseri na mutsinzi Ange bane na Sefu na Kev bako kati baje muri chambre yange bavati katere kutazanye mibirayi muri nuza muri bag baraje baraza ikintu bankoreye bakame we yabanje kunzana muri camp na hano musanze atanzaniraga z'amagancyake bakame kabisa ngira ati nishimiye kukubona mu ikipe y'igihugu kandi narabikubwiye ko uzagera hano manzitseri ampa amafaranga amadolari ijana ba Sefu manzitseri nawe ampa godiyo anje ampa godiyo ninde wundira ninde jadiwe nawe yampa amafaranga bampa amafaranga na Kevin ngo gura amagodo gure naga kabisa kandi bari kumferesta cyane ubona ko bishimye bari kumbwira turabona yuko buriya iyo tuba twaragusuzuguye tukagufata nk'umukozi wacu tukagira ute aka kanya ntago uri no kutwubaha gucya nyine barabyishimiye cyane kandi nabo ndabashimira cyane nka bakuru banjye baramfashije kuva nkiri mutoya banyeretse urukundo ndetse n'ubu ngubu duhuriye muri ekipe nasiyonali banyeretse urukundo n'icyubahiro kandi nubwo bari muri ekipe nasiyonali ntawantuma ngo nange gutumika cyangwa se gukora cyangwa ngo bati nkorera iki nagikora kuko ni ba grafrere barahamagaye bashyizeho disite y'abantu bagomba kugenda gukina ni mace nyinshi zitandukanye ariko ngiye ndagaruka kuri mace wenda wahamagawe ukajya gukina ukurira indege bwa mbere gade ko muri kugenda na Serge ugiye kumwereka ni kumwereka se gade se umuntu ni wowe ki gade ari kukwerekera cyangwa ni ukugucenya ikota ولكن هذا هو المكان الذي يجعل هذا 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 المكان الذ
Uri indege bwa mbere. Iki kintu cyagucanze. Bo kuri indege bwa mbere wana hariya ku kibuga cy'indege biba ari danje. Bari danje dore na mugenzi wanjye w'umunyamakuru ngo iya turi kumwe. Mwango aho mukinya acaga na agamaca kujyana yo. Nari ndi gusenga mvuga ati Imana imfasha nkurira mu ndege. Imana imfasha nkayurira mu basi. Nishaka nigende. Nisha nigende mbe nyirimo nyicayemo gusa. Ayicayemo igihaguruka ndavuga ati Imana mfasha isubira hasi mbe. Kuko nanye mu ndege ntibiba byoroshye. Niba byoroshye umuvandimwe arabizi yaranansangaga akambwira ati humura we ntugire ikibazo. Ndumva twari twegeranye yarambwiraga mbara umukandara hano no kufungura nta kibazo. Wagize amahirwe kuko uri kumwe n'abantu muziranye. Nari ndi kumwe nabo baranamfashaga nafungura nafunguye ikirahure ndeba munsi ndavuga ati ya ndege nirukiraga abantu urupfu. Ariko byarantonze cyane. Indege mu guhaguruka byarantonze no kumanuka. No kumanuka. Ku ndege ihaguruka numvishe mu nda nta kintu. Nahise numva mu nda ibintu byose babibaze babikuyemo. Ariko mu kugaruka aho nari maze kumenyera. Namaze kumenyera. Nsubiye inyuma gato aho ngaho n'ubundi. Wagiye usanga muri kampu hari harimo abakinnyi batandukanye nka ba Dolphe bari bamaze igihe bahamagarwa mu kipe gihugu n'undi bakina ba Jihad umuzamu wa Kiyovu Sport. Wisanze kuri liste bo barasigara. Niki kintu cyaje bwa mbere mu mutima wawe watekereje cyo? Bo ikintu wenda navugaho muri ekipe y'igihugu. Muri ekipe y'igihugu buriya ikintu cya mbere ni ubushobozi n'amahirwe. Nta kintu gikora. Ubushobozi n'amahirwe. Buriya muri ekipe y'igihugu iyo baguhaye ugize amahirwe. Njyewe buriya iyo ngize n'amahirwe nkisanga kuri ya liste. Y'abakinnyi bahamagaye bagomba kwitabira umwiherero w'ikipe y'igihugu. Nicyo kintu cya mbere kinshimisha kinatuma nongera nkakora cyane kuko mba mbona yuko bari kuntekerezaho bari kumotiva kandi bikanamfasha no muri kariyeri yanjye gukomeza gusunika no guhangana. Ikindi iyo nkakora iyo bahamagaye liste nkasanga sindiho cyangwa nkasanga ndiho biranshimisha cyane kuko binyereka yuko kuko mu ikipe y'igihugu ikintu cya mbere nabonye iyo wakoze neza ntabwo bareba ngo uyaturutse he ngo uyavuye he ngo uyavuye mu cyiciro cya kabiri uyavuye mu ntara iyo umeze neza baragutwara. Iyo umeze neza baraguhamagara nicyo nabonye. So rero bampamagaye njyanye n'abandi numvise ko ari byiza nabyishimiye. Biranshimisha cyane kandi nta muntu udashimishwa no kubona ari kuri liste abantu bajya mu butumwa bw'igihugu. Ikipe y'igihugu ubu ngubu umuntu yavuga ko ihagaze neza cyane kubera ko iri kwitwara neza. Umukino uherukana na Nigeria wabonye ko bitwaye neza. Ni iki kintu wabwira abo basore n'ubundi mufatanyije urugendo nk'abakinnyi b'ikipe y'igihugu? Ni iki kintu wabwira nawe ubwawe nyine nk'umukinnyi wa National? Njyewe ikintu cya mbere buriya ikintu cya mbere kinshimisha iyo ekipe y'igihugu njyewe naba ndi kuri lisite niyo naba ntariho naba ndi n'umugore arabizi maca amavubi ngomba kuba ndi ku kibuga nambaye umupira w'amavubi ndi gufana ikipe y'igihugu. Ariko ikintu navuga wenda ku bakinnyi bamwe na bamwe wabona amahirwe yo kutajya yo kudahamagarwa mu ikipe y'igihugu shyigikira ikipe y'igihugu kuko twese ni ikipe yacu twese. Wabonye amahirwe yo guhamagarwa ntujye muri liste y'abakinnyi bari bwifashishwe kuri iyo mace ishyigikira bagenzi bawe n'umutima wawe wumve ko nta kibazo gihari kuko njyewe buriya iyo njyewe utampamagara wampamagara mba nzi ko ari ikibazo cy'igihe. Ntabwo njye niyumvisha ngo kuba umuntu ngo aranyanga niyo mpamvu atantwaye cyangwa se atampamagaye. Njye nemera yuko igihe cyawe cyageze Imana irakiguhereza. Wowe kora ibindi Imana irabigena. Ikindi wari umbwiyeho inama nagira bagenzi banjye dukomeze
duprofita no mahirwe Imana iri kuduhereza kandi abishyize hamwe Imana irabasanga ikipe y'igihugu bakinye bose bari hamwe staff bose bari hamwe nzi neza yuko n'abakunzi b'amavubi bariyongere babarebesha kandi nibiguma gutya tuzagera kure heza kandi hakomeye kubera Imana. Yes, God, ni God turi kuganira kuri uyu munsi turi kuvugana ubu n'umukinyi w'ikipe yagorera n'umuzamu w'ikipe yagorera tubwire muri make kuva Inyanzi butarukagaruka za Gicumbi za Musanze kongera kwisanga Kigali kwisanga mu ikipe yagorera ikipe nkagorera ni ikipe numva naciye mu makipe nisho munara nza mba mu magaju njya muri Musanze makina nk'amezi atandatu njya muri Gicumbi makina amezi atanu mvayo nsubira muri Musanze nsamva muri Musanze mitanza muri Gorilla so rero kujya ngo nze muri Gorilla yari amahitamo yanjye kuko nari mfite ekipe zinsaga kandi zikomeye zinarwanya n'igikombe ariko nabonye ntabwo buriya kuva muri ekipe yo mu ntara ni buryo Musanze ni ekipe ikomeye ifite na puresha igira na puresha ndavuga reka mbanze nze njye muri Gorilla muri ekipe nziza izamfasilita muri buri kimwe kandi nkakora cyane niba ariho umugisha wanjye uri izo kipe zizongera zinshake cyangwa se mpabone nawe amahirwe yo kujya no hanze y'igihugu nifuza. Yes. Gad, ukomeje ku kintu cyo kuvuga ko ujya muri Gorilla yari amahitamo yawe ariko nanone urabizi ko itangazamakuru rivuga ibintu byinshi amakuru yaragiye hanze avuga ko umukinnyi w'ikipe ya Musanze umuzamu w'ikipe ya Musanze yagiye mu biganiriro n'amakipe atandukanye ndetse biza no kuvuga ko wagiye mu biganiro n'ikipe ya APR wakira n'amafaranga ku ruhande rwawe kontra yawe uresinya n'imyitozo rikora niko bivugwa ariko waduha umucyo kuri icyo kintu. So yes niko bivugwa narabyumvise abyumvise bamwe nabyumvishije ngo aperi ngo yashatse gadi ngo arasinya ngo wenda rekana nacyuvugeho umbwire umukinnyi hano muri iki gihugu aperi yashaka ntimubone nawe sibyo kereka utabishatse kwikinira ninde utabishaka barahari hari nk'umukinnyi uvuga ati ngewe ntabwo najya gukina ngo mu makipe ya pressure ashyiraho igitutu ati ntago nakina pe ntago nakina rero kubera ga pressure ariko nyine nta wakwanga kwikinira ariko hari uvuga ati ntago najya kuri pressure pe ubu ni ubutabonye amahirwe reka ngusubize ariko ngewe ntago byaravuzwe muri APR yaravuzwe ko muri APR gade agiye kujya muri APR gusa ikintu kiriho APR yaramvugishije APR ariko ntabwo yigeze mvugisha bati ngwino tugusinyishe ngwino tugire uteoya barampamage barambwira ati se birashoboka yuko waza muri APR ndabwira ati ndi tayari cyane batoke ati sawa tuzakubwira biganiro bibi byo. So rero ntago navuga ngo APR ngo yaranshatse ngo yagize ute oya nta mukinya APR ishaka ngo yange kujyayo nisuko batagukuganije ntago ni nkuko indi kipe yose yakuvugisha ntibikunde mubakuvugishije barabayobozi ba APR yes barabayobozi ba APR bamvugishije nkuko umuntu yakubwiye ati ko ushaka kukuzana hano byashoboka nta kibazo nibyo biganiro numva twajyanye nabwo warategereje amaso yera mu nzira ntabwo ari ukuvuga ngo nugutegereza ntabwo ari ugutegereza ko ngiye buriya ikintu cya mbere nizera iyo nagiye kwicarana n'umuyobozi tukicarana gutya wenda tukananirana nibwo wenda nshobora kuvuga ati wenda APR yaranshatse turananiranwa ariko APR ntabwo yigeze inshaka nta nubwo twigeze tujya mu biganiro nabo ngo wenda ngo mbananire cyangwa bananire kuko nta muntu wakitesha amahirwe APR kugushaka ngo ure kutayijyamo gusa nanone nk'uko abivuze ngo biterwa n'umukinnyi wenda udakunda pressure cyangwa se n'iki
yego izo kipe zirahari zancatse nkuru ariko njyewe muri njyewe ntago nabishatse kuko numvaga ko ari bwugambire nje Kigali ifo ko mbanza nkamenyera nkazamura n'urwego nkareba niba se performance ne mfite muri Musanze najya n'ahandi nka performinga neza kangerageze noneho mu Rwanda ndebe ko Imana yakomeza kubana nanjye izo kipe niba ziyari zinshaka cyangwa se mu mahirwe abonetse kujya hanze ndi tayari. Njye iyo natumiye umuntu rero mutumire iyo ndi kuganira n'umuntu hari mbere y'uko nsoza ikiganiro hari ikibazo nyine mba ngomba kukubaza ukansubiza. God kitaguye ntabwo kigo ninde muntu wemerewe kuza iwawe atabanje kuvugisha umuntu wemerewe kuza ninde muntu wemerewe kuza iwawe atabanje kukuvugisha umuntu wemerewe kuza iwanjye atamvugisha atabanje tuvuge ngo abanze agutelefona kubwira ati ndaje mu rugo ninde muntu wemerewe kuza iwawe don atabanje kuguhamagara atabanje kukubwira ngo ndibuze ninde ubwo yaba ari nk'umubyeyi yaba ari nk'ababyeyi umubyeyi wawe ababyeyi banjye ashaka kuza ntunguye akaza nta kibazo ariko nk'undi muntu ashobora kuza ataneguje sinanamufungurira keretse ari inshuti yanjye ngo n'umugore wawe ntabwo yemerewe kuza ubuya kandi n'ubundi abasanzwe ari umugore wanjye nundi asanzwe ari umugore wanjye we nta kibazo niyo atampamagara yagira ute nta kibazo ikibazo kiramfashe mfite natekerezaga ko utabana n'umugore nyine wibana wenyine watekerezaga ko wenda nk'umugore aba kure y'umujyi oya turabana dore n'uyu nguyu ubwo nuko mbona yishe kamera ntago azikunda ndabanza hari n'abantu buranga mba ngomba gushimira buriya muri kariyeri yanjye ndashimira buriya umuntu Yves Rwasamanzi ari mu bantu bampinduriye ubuzima Yves Rwasamanzi ari mu bantu bampinduriye ubuzima ndetse n'abatoza bose b'Amavubi abatoza bose b'Amavubi by'umwihariko na Rwasamanzi buri muntu bampindura ubuzima kuko buriya abantu batekereza kuguhamagara mu kipe y'igihugu uri gukina mu ntara nta muntu utabyishimira ni ibintu bibonekaho gakeya mu buzima so rero ni ikintu nshimira staff technique y'Amavubi Imana izabampera umugisha ndetse kandi ikomeze itere intambwe zanyu ikindi nkashimira buri umwe wese wamfashije muri kariyeri y'umupira nkashimira abampaye sapoti y'inama bose imana nabi izabaha umugisha kuko ntabwo biba byoroshye kuko buriya muri kariyeri duhuramo n'ibintu byinshi cyane bigoye burya ikintu cya mbere aba ari ugushima no gusenga cyane kuko buriya njyewe nizera Imana cyane ko Imana ikora ibintu byose kandi ikabirangiza neza ikindi gisa nk'inama nagira wenda abakinnyi cyangwa se abana bakiri bato babe bakina umupira bakina mu mpande z'isi zose zitandukanye icyo nababwira ni ijambo rimwe ahantu Imana itagukura nta n'ahantu Imana itakugeza iyo wasenze cyane ugakora cyane Imana igucira inzira ikindi navuga ko kubakiye kuri inuza kuba duhuje umwuga nk'abakinnyi wenda turabona amahirwe yo kuzamuka babakiri gushakisha biringa barebe ko bazamura baramfuza kariyeri yabo icyo nababwira ni ugukora cyane nabo
kandi bagasenga kongera amasengesho cyane kuko buriya nabonye ko buriya Imana nirangiza ibintu byose Imana nirangiza ibintu byose iyo wakoze cyane ugasenga cyane ibindi Imana iguha umugisha ibindi Imana iguha umugisha nabo nababwira courage nta gucika intege mu buzima kuko buriya mu buzima wacitse intege ibintu byose byarangiye Ngayo nguko ni gadire twaganiraga byinshi ku rugendo rwe hano muri football cyangwa se umupira w'amaguru aho yahereye kuva hasi kugeza n'ubu ahageze ngushimire cyane wowe watangiye kino kiganiro cyangwa se warebye ibiganiro byacu bitandukanye ugatangira ikiganiro ukanagisoza ubwire kuri umuntu wadanje kuko ni mwebwe dukorera ushobora kuri muri diaspora ukeneye kumenya amakuru atandukanye muri championnat y'u Rwanda ndetse no kureba ibitego biba byatsinzwe uko amakipe agenda atsindana kandi ushobora kwisanga uretse kuri EM Sport turahari gatanu kuri gatanu kugira ngo tujye tubibagezaho umunsi ku wundi ndetse na bamwe mu bakinnyi yaba barangije kariyeri yabo cyangwa se abari gukina benshi muzagenda mubabona hano turi hano ku bwanyu nkwibutsa ko kandi ukeneye kwamamaza ibikorwa byawe nanone turahari wahamagara nimero ziri hariya hasi muri discussion zirimo waduhamagara kugira ngo tubashe kumenyekanisha ibikorwa byanyu igiciro ni nk'inyanya rwose nago tubahenda shimire cyane rero God wemeye ko tuganira kuri uno munsi wa none ndagushimiye cyane God ku mwanya wawe murakoze naye ndabashimiye cyane uzadusure n'ubutaha birankubwire ngo ko haje uri umuzamu mwiza njye ntabwo nareka kubivuga kubera ko maze kura match za nyinshi umuzamu mwiza courage uzagera kure kubera Imana wabonye ndi mwiza ku buryo wamfana kandi ngufana bisanzwe okay aho ngo umunyamakuru ngo nagabe yemerewe gufana amakipe njye none ndagufana umuzamu mwiza pe okay nuko hari match mwakinnye na Leo mita mbona kuri umuhanga yihe yariyo sezo ishize Rayon Sports ni ekipe yanjye burango mba ngomba kwereka ko ahubwo no gushyiramo imiyaga gado agomba gushyiramo imiyaga nk'ahantu wavuye oya nayo iyo kitankizemo imiyaga ngo inzane gado tugushimire cyane kwemeye ko tuganira sawa sawa murakoze namwe muzakomeze mudusure kandi namwe Imana ibahe umugisha muri kariyeri yanyu yes murakoze cyane rero nawe ubutaha